Yo, what's good YouTube? Ndabasuje umerere hose ku isi hose mu kurijyana the trending 250 online. Uyu munsi nuko mwabyiboneye kuri title tugiye kuvuga ku buzima bwa Michael Tesfay. Umusore kabisa ukundana cyangwa akaba ari boyfriend wabaye Miss Rwanda 2020 ari we Naomie nishimwe. Ese Michael ni muntu ki, akomoka n'ibindi byose kabisa wamwibazaho nibyo tugiye kuvuga muri no video. Miss Nishimwe Naomie yaramaje kuba icyitegererezo ndetse no kugira izina rikomeye muri iki gihugu. Ibiro bikaba bitumiye inyamakuru byinshi mu z'amaso ndetse we nifuza kumenya ubuzima bwe bwite cyangwa buri prive, harimo no kumenya n'abantu agenda akundana nabo. Nyuma yaho Naomie yaramaze igihe adashyira hanze bakundana cyangwa bameranye neza muri iyo minsi. Kuri tariki 21 z'ukwa gatatu 2022 ubwo hatangwaga ikamba rya Miss Rwanda y'uno mwaka. Muri ibyo birori rero nibwo Nishimwe Naomie yamurikiye u Rwanda rwose umukunzi we ari we Michael Tesfay. Kuva icyo gihe rero kugeza na n'ubu bakaba birirwa n'abantu henshi hagiye hatandukanye. Ntabyo gutinda reka turebere hamwe ubuzima bw'uyu mukunzi wa Naomie kuva akiri muto kugeza na n'ubu. Let's go. Uyu rero Michael Tesfay ni umusore w'imyaka 27, akomoka muri Eritrea ariko akaba yaravukiye ndetse akanakurira muri Canada mu gace kazwi cyane nka Toronto muri Ontario we n'umuryango we. Michael yarangije amashuri yisumbuye ya secondaire muri 2014, aho muri 2015 yahise akomeza muri university cyangwa kaminuza yitwa Western University n'ubundi bahari ya Canada. Muri iyo kaminuza rero yize ibijyanye na Environment and Public Health, aho ugereranyije mu Kinyarwanda yize ibijyanye n'imibereho rusange y'abantu ndetse n'ibidukikije. Iyi university akaba yarayizemo imyaka 3 kuva mu 2015, dore ko mu 2018 yabwo yagraduatinze n'impamyabumenyi zemeza ko yarangije. Akirangiza amashuri ya kaminuza yahise atangira kuzajya azenguruka isi mu bihugu bitandukanye cyane cyane byo muri Afurika kugira ngo amenye imico itandukanye ndetse no kumenya ibyo yafasha cyangwa yahigira. Ibi rero byatumye ahitamo mu 2020 gukomeza amashuri yiwe mu cyiciro cya Masters ariya muri kaminuza ikomeye cyane yo mu Bwongereza no ku isi muri rusange ariyo Edinburgh University. Nk'umuntu rero kuva ku myaka 8 wakuze yifuza kurwanya ndetse no kuzafasha umugabane akomoka wa Afurika, akimara amezi make muri iyo university yahise ajya muri team yitwa Rotary Club, aho bari bafite umushinga wo guha abanyeshuri ibikoresho by'ishuri, inkweto bambara ndetse n'ibyo bakobwa bakoresha mu gihe cy'imihango. Uwo mushinga wanakorerwaga mu bihugu bitatu byo muri Afurika aribyo u Rwanda, Kenya ndetse na Tanzania. Kwikubitira iyo project cyangwa umushinga ukirangira, yahise afata umwanzuro wo kuzagaruka mu Rwanda noneho atazanye na team ye, ahubwo agarutse kwikorera ubushakashatsi ku giti cye. Ntibyatwaye iminsi myinshi dore ko yisongeye agaruka mu Rwanda, aho yari afite intego yo kongera imbaraga no kuvugurura gahunda z'ubuzima muri iki gihugu. Akigera muri iki gihugu cyacu yabanje gukorera muri Kaminuza y'u Rwanda nk'uwimenyereza umwuga, aho yakoze mu gihe cy'amezi 4. Ibi rero byamufashije kumenya uburyo Abanyarwanda bakora amaproje yabo ndetse no kumenya abantu bazamufasha mu mishinga cyangwa amaproje aba afite. Proje ya mbere atangiriyeho muri nyinshi afite niyo yafatanyije na Miss Amanda Kariza, aho uwo mushinga ujyanye no kwita ku buzima bwo mu mutwe yifashishije ikoranabuhanga. Uwo mushinga akaba yarawumuritse mu irushanwa rya Ajax leta ryateguwe n'Imbuto Foundation, bikaba byaragenze neza cyane dore ko iyi proje yatowe nk'iya gatatu mu mishinga irenga 400 yagaragajwe ndetse batsindira miliyoni 10 z'amanyarwanda bazifashisha bawushyira mu bikorwa. Michael Tesfay rero ubu tuvugana akaba nk'uko yabyitangarije arafashe umwanzuro wo kutazasubira Canada vuba ahangaha, ahubwo akaba agiye gutangira ndetse akanubaka ubuzima aha mu Rwanda ahazaba bifashwamo n'ubundi n'umukunzi we Miss Nishimwe Naomie. Ni naha rero dusoreje video y'uno munsi, ndakiye kumenye amakuru cyangwa ubuzima bw'uyu nguyu Michael Tesfay uri gukundana cyangwa uri mukundo na Miss Rwanda 2020 Nishimwe Naomie. Rero hagize ibitekerezo cyangwa n'ibindi uzi ku buzima bwe cyangwa ikindi kibazo washaka kubaza, wabyandika muri comment section. Wibuke rero gukora like, ukore subscribe ndetse unasharinge iki kiganiro kugira ngo hatagira umwe mu nshuti zawe gicika. Ciao, naho ubutaha.